Umuntu wa mbere wabigizemo uruhare kugira ngo imitungo yacu imungwe ni perezida wa koperative. Niwe kuko niwe wari uri ku isonga ayoboye kandi ni nawe wagombaga gushyira mu bikorwa ibikwira agacunga neza yitwa Bumari Jean Claude. Kaho amazu duhabwa ibikoresho byo mu nzu ibyo byose twarabibonye ariko duhabwa n'inkoko zingana n'2500. Turangije duhabwa na greenhouse zigera muri enye zirimo ubuhinzi ndetse buneze kuko bwasaruwe mu gihe gitoya. Tariki 3 Nyakanga 2019 nibwo nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame yatashye umudugudu w'icyerekezo wa Karama uherereye mu murenge wa Kigali ho mu karere ka Nyarugenge. Uyu mudugudu watujwemo imiryango isaga 240 yari turutse mu bice bitandukanye by'umujyi wa Kigali aho bari batuye mu duce dushobora gushyira ubuzima bwabo mu kaga ahafatwaga nk'amanegeka. Si ukubatuza mu mazu ngo baryame basinzire bakure ubuzima bwabo mu kaga gusa kuko banatekerejweho. Bashingirwa koperative yiswe Icyerekezo Cyiza Karama yagombaga kuba irimo buri muturage wese utujwe muri uyu mudugudu. Iyi koperative yari iy'ubuhinzi n'ubworozi aho bari nasize icyapa kigira kiti turashimira impano ya nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda mu bijyanye n'ubuhinzi n'ubworozi bahawe ibiraro by'inkoko nk'intangiriro y'iyi koperative mu kwiyubaka banahabwa amazu y'ubuhinzi ibizwi nka greenhouse mu ndimi z'amahanga aho bari barahinzemo inyanya ndetse zigeze n'igihe cy'isarurwa. Kuri ubu bamwe mu bari bari muri iyi koperative barimo kurira yo kwarika ngo kubera yuko imicungire mibi y'abayobozi b'iyi koperative bagiye barya uruhongohongo umutungo wa koperative kugeza bawuhenenuye. Kubwo impungenge z'umutekano batanze aya makuru badusabye ko amashusho yabo atashyirwa ahagaragara ndetse n'amajwi badusaba kuyahindura. Kuri ubu ngubu tuvugana nta nkoko n'imwe isigaye ahangaha kuko zaragurishijwe nazo zigurishwa tutabizi nk'abanyamuryango bigezeho ngo cyokora tubisobanurirwa ari uko tuje kubihagarikisha. Tubonye ziri kugurishwa tubwirwa ko izo nkoko zitagitera zidatanga umusaruro ariko mu by'ukuri ntago ariko byari bimeze kuko n'abaziguzeho muri icyo gihe zigurishwa bazigejeje mu ngo zikazajya zitera. Nuko rero ubwo ikibazo nyirizina twebwe tubona ni amakuru tutigeze duhabwa ko tubwirwa ko ibintu byacu byagabanyutse. Muri uko kugabanyuka ntabwo ubuyobozi bwatwegeraga ngo budusobanurire ngo ibintu turabona biri guhomba, inkoko turabona zitagitera ziri kurya se amafaranga abitse, ariko twe twabonaga imodoka ziza gupakira zigatwara amagi, tukabona imodoka ziza gupakira ifumbire zikayijyana, ntabwo yagenderaga ubuntu. Ibyo byose tukabona abaza kugura inyanya, abaza kugura izo pavuro, ibyo byose ni amafaranga yinjiraga. Tukagirira icyo kibazo tukibaza impamvu ibintu byadindiye tukaba turi hasi ubu ngubu izo nkoko nta n'imwe irimo. Ubwo rero ni ikibazo gikomeye twebwe nk'abaturage tugomba guharanira ibyacu twahawe na nyakubahwa Perezida wa Repubulika kuko ntabwo byumvikana. Hari umuhanzi umwe waririmbye aravuga ngo ibyo Kagame yatugejejeho nta wabisenya tureba, niyo mpamvu duhaguruka nk'abaturage kugira ngo duharanire uburenganzira bwacu kubw'imitungo yacu n'ibishoboka niba bayihawe badashoboye kuyicunga hari kuba baduha ababishoboye babigiducungira itugirire umumaro nk'uko twayihawe. Icyo dusaba nyakubahwa Perezida wa Repubulika ni uko yatubwirira abayobozi bashinzwe gushyira mu bikorwa ibigendanye n'ibyaha abaturage ko bakagombye kubikurikirana kuko bikagera ku muturage nyirizina kandi bikamugirira umumaro. Umuntu wa mbere wabigizemo uruhare kugira ngo imitungo yacu imungwe ni perezida wa koperative. Niwe kuko niwe wari uri ku isonga ayoboye kandi ni nawe wagombaga gushyira mu bikorwa ibikwira agacunga neza yitwa Bumari Jean Claude. Twashatse kumenya ukuri kwimbitse ku bijyanye n'ibivugwa n'aba baturage batabazanya kubaha Perezida wa Repubulika n'ubusanzwe ngo batabare nyuma yuko abayobozi b'iyi koperative ngo babagejeje aharindimuka. Tugeze aho bari barubakiwe bino biraro byari birimo inkoko dusanga nta n'inyoni y'ifundi itamba kuko ngo izi nkoko zose zagurishijwe. Kuri ubu ibiraro bisigaye byubatse bikaba birinzwe n'umusekirite nawe watubereye ibamba kanga ko twinjira ngo turebe nimba koko nta n'ifumbire cyangwa ibaba ry'inkoko ryaba rigaragara muri ibi biraro. Amazu yakorerwagamo buno buhinzi cyangwa se izi greenhouse nazo ubwazo usibye amahema zitwikiriye
nani babiri y'urunyanya wasangamo. Ku murongo wa telefone twifuje kuvugana n'umuyobozi w'iyi koperative Bumari Jean Claude. Akimara kumenya neza ko ari kuvugana n'itangazamakuru ahita akura telefone ye ku murongo. Wamagaye nshaka kubaza ku kibazo abaturanyi bavuga ko ngo umutungo wa koperative waje kuyoyoka mu buryo bubatunguye. Halo. Inshuro zose twongeye kugerageza kumuvugisha ntiyigeze yongera kuyisubiza ku murongo. Tunamuhaye ubutumwa bugufi kugeza ubwo twatunganyaga iyi nkuru yari atarashaka kudusubiza. Ibi byatumye tuvugana na Serugendo Jean de Dieu ushinzwe itangazamakuru mu karere ka Nyarugenge, aho yagize byinshi adusobanurira ku bijyanye n'iki kibazo n'agahinda kagaragazwa n'abaturage bari bibumbiye muri iyi koperative. Izo nzu zubatswe na leta, leta ibaha izo nkoko, ariko kuri gahunda y'uko bagomba gukomeza nabo bakareba uko biteza imbere banyuze muri izo green house no muri izo nkoko zari bahawe bwa mbere. Ubu rero ni ukuvuga ko icyiciro gitangiye bagiyemo ni cya cyiciro noneho cyo gusigasira ibyo bahawe kugira ngo bikomeze bitere imbere. Inkoko barazihawe ziratera, zirakura, uno munsi ziragurishijwe, ubu rero bari batangiye kwibeshaho nk'abanyamuryango ba koperative. Batangiye kwibeshaho kandi baratangiye kubiryaniramo. Babiryaniramo gute? Ibyo hari ibyo abantu bavuga gutyo, ariko ntabwo babiryaniyemo. Kuko icyagaragaye muri ibyo ari nacyo cyatumye abantu wenda bajyayo no kubagira inama, ni amakuru ataratangwaga. Urugero rworoshye, amakuru abantu batahawe. Ubuyobozi bw'akarere bwakoranye na n'urwego rwa Rizafuse niyo yadufashije mu bijyanye no kubaka hariya ndetse no gushyira izo nkoko mu kibuti. Amasezerano twari dufite, ibintu byose bakoraga ni ukuvuga ngo ari ibiryo baguraga, bakoraga nk'icyo twavuga ku mafaranga yabo, amafaranga bagurishije amagi akajya kuri konti. Ariko kuva umunsi koperative yahawe abaturage ba hariya, bo bagombaga gukora kuri konti bagura ibiryo, bakagurisha ibyo bagomba kugurisha, bagira icyo bakenera bakajya gukora kuri amafaranga yo kuri konti. Ariko nk'ibyo wasangaga nk'abaturage nk'icyo kintu bameze nk'aho batakije, ahubwo barumvaga ko amafaranga yari kuri konti yakabaye wenda afite niba ari Rizafuse yasize miliyoni 10, ubwo zakabaye n'ubundi izo miliyoni 10 ziri aho ngaho, noneho abantu bagatangira mu bundi buryo bushyashya. Kandi mu itangira hari amafaranga bakeneye gukura kuri ayo yari yarakizwe kuri konti ya Rizafuse. Ubwo rero urumva kuba abantu batari bazi amakuru, aho harimo ikibazo kimwe, ari nacyo cya mbere twasabye ko abantu bagerageza bagahabwa amakuru koko y'ibintu byose ku murongo. Tunashyiraho n'itsinda rishinzwe gukurikirana kugira ngo turebe niba koko nta n'ikindi kibazo cyaba cyarabayemo. Ariko koperative irahari, amafaranga uno munsi arahari, gahunda yo gusazura inkoko uno munsi irahari, ku buryo twebwe ntabwo dushobora, umuntu ashobora guhita afata icyemezo ngo avuge ngo igikorwa cyari cyateguriwe ahantu hanaha cyarapfuye cyangwa cyahuye n'izindi ngorane. Aba banyamuryango b'iyi koperative cyangwa se abatujwe muri uyu mudugudu ntibatinya kuvuga ko kugeza kuri ubu barambiwe kuba basabwa amafaranga yo kugura isabune n'amazi ashyirwa muri kandagira ukarabe nka bimwe mu bwirinzi bw'icyorezo cya COVID-19, ngo mu gihe ibi byakagombye kuzajya bifatwa mu mutungo wa koperative ubuyobozi bwayo bwanyunyuje. Birababaje cyane kubona ubu ngubu tugerageza uko twabona amazi yo gukaraba muri kandagira ukarabe ndetse n'isabune tugakata mu baturage, nyamara kandi hari ibyari byarateganyijwe byagombye kudufasha. Habaho kuziba kw'amatoilette bikaba ngombwa ko duca mu bantu ngo duhabwe amafaranga. Ibyo byose byaragombaga gukorwa mu byo baduteganyirije byari kudufasha, harimo izo nkoko, hakabamo n'ubuhinzi. None na n'isaha biba ibibazo kujya ku bakecuru badafite n'ubushobozi kubaka amafaranga buri munsi, ukabona ni ikibazo gikomeye. Imicungire mibi y'amakoperative ntabwo ari bwo bwa mbere yumvikanye mu itangazamakuru.
ariko igishya muri ibi nuko bashobora gutekerezwaho n'igihugu ndetse nyakubahwa Perezida wa Repubulika agatekereza guteza imbere abaturarwanda n'abatujwe muri iyi midugudu muri rusange, ugasanga iyi mitungo yihariwe na bamwe ku bw'indonke za BTN TV mu murenge wa Kigali ho mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali. Ndindahiro Valence Papi.